ariko nawe watsinda igitego cy'umunsi wegukana kayabo kabarirwa mu mamiliyoni yawe ku mafaranga 300 gusa ukanda kanyenyeri 240 urwego cyangwa usure wa eshatu akadomo inzozi loto akadomo rawa wanasuru mu agent wa inzozi loto ukwegereye inzozi loto tsinda dutsinde cyeya wowe mwebwe rero reka twihuse kugira ngo no musura ashaka ko nibura abantu bane tugerageje bose twabaganiriza twabavugisha tujye muri ikaraga yacu turebe umuntu wa mbere ugiye gutsindira miliyoni kuruno munsi reka twinjire muri tombora yacu turebe ese umuntu wa mbere no munsi yego wakinye ugiye kwekana miliyoni ninde Murugiye kwekana miliyoni nuko yakanza akanyenyeri 240 urwego nta bundi bumanze nta nayandi mpamvu nta yindi kata harabantu bajye batubaza ngo amaze kubona kabiri harabajye batubaza ngo ese nihe kata mukoresha ngo wanyibi ibanga ibanga no gukina icyenda umunani kabiri umunani kabiri rimwe icyenda umunani kabiri umunani uyu ni umuntu wa mbere utsindiye miliyoni kuruno umugoroba kanya baba mudushakira ko mu gihe tugiye kumushaka tubyira ngo tumuhamagare n'undi uza kuza kubanze reka tujye no kuri draw yacu ya kabiri turaza kubavugishiriza rimwe bose cyarimwe twagiye kuri draw yacu ya kabiri wibuke niba wakirinyu umunsi ubikura itike twagiye kuri draw yacu ya telefone uyishyiremo umuriro ube hafi kugira ngo niguhamagara iyo nimero ubona kuri screen utagira ngo nabatubuze ahubwo ni Imana iza kubivuye mu ijuru ikugiye kukugwaho twagiye ku itike yacu ya kabiri reka turebe imibare tuza kubona nayo uyu muntu araza kuba atsindiye miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda kwikaraga byo byatangiye twamaze kubona rimwe turabura imibare itanu kabiri aha kabiri nanone imibare yose kuri kuza munsi ya gatanu no munsi gatanu aha karindwi gatatu iyo ni itike yacu ya kabiri nayo itsindiye miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda turacyabura amatike abiri ko turacyafite indi miliyoni muri banki turacyafite indi 640 muri banki ni miliyoni y'u Rwanda ntabwo ari amazimbabwe miliyoni y'u Rwanda igihumbi cy'idolari kirenga hano tuzakira ngo hallo umuntu wacu wa mbere yabonetse hello turaza gusaba ko mugabanya volume ya televiziyo yanyu nta kwitaba urimo no kwiyumva mureba araza kongera kumuduhamagarira kugira ngo dukomeze kugira ngo tuze kubona umwanya uhagije turashaka ko n'umunsi bane bose twabavugisha reka tujye kuri ku muntu wa gatatu watsindiye nawe miliyoni kuko tumaze kubona babiri batsindiye miliyoni reka tujye ku muntu wa gatatu watsindiye nawe miliyoni nawe twumve twumve reka kono kana dufite indi tike n'umunsi turashaka ko inoze bose byibura tubavugisha dutangirira icyumweru ariko abantu amafaranga ajya mu ntara ariko burasirazuba amamiliyoni ntabwo arajya ari menshi ntabwo ari batangira gukina twongeye kubona kabiri nanone kabiri turi kwita icyacu ya gatatu kane turasi kane nanone umunani gatatu turabura umubare umwe gatandatu uyu muntu wacu nawe atsindiye miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda abantu batatu batsindiye miliyoni kuri uno munsi tukaba tumaze kubabona budusigaje umuntu umwe ugiye gutsindira inoni inoti ya 600 na mirongo ine igihe cyose turi buze kubona rero abantu turaza kubavugisha ni kubona rero tube dukora inama niba ari igitsina gore ni uzajya umwakira n'abari igitsina gabo noza kumwakira nta kibazo rwose nta shida tujya ku wa kane kugira ngo tubahamagarire rimwe tujya ku itike yacu ya kane dutangire kwikaraga itike yacu ya kane yatsindiye 640 tugiye gutangira kwikaraga miliyoni eshatu zo zamaze kubona nyirazo ba nyirazo ubwo niba ari wakinnyi wari wabibonye twabonye rimwe umunani kane karindwi turabura imibare ibiri yonyine rimwe wanyuma reka turebe uwo ari wo rimwe uyu nguyu ni umuntu wacu wa kane ari nawe utsinda 640 by'amafaranga y'u Rwanda reka dutangire tuvugisha abantu bacu batsinze bambwiye ko umuntu wa kabiri yabonetse alo yego mwiriwe neza mwiriwe yego ongera ijwi kugira ngo twumvikane ndi kukumva yego nitwa Ingabire Yvonne ndi kuri televiziyo Rwanda bakwita nduherereye hehe
nitabure cyabone ipasi ngendereye inara y'urasirazu munara y'urasirazu amagana hehe bakareta atire ivo komeza mukareke munara y'urasirazu bangira mukarekakirehe mukarekakirehe niwe muntu uri mu bamere tujye kubona uvuye muri no ntara uyu munsi cyangwa ejo wakiniye imikino y'igitegoroto eh naratsinye muza ni inkuru nziza ariko abanza ubwire amatike wakiniye uko angana amatike ya 42 amatike okay reka mubwire inkuru nziza watsindiye miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda akaba ariyo mafaranga ya mbere atashye mu burasirazuba amatike miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda eh murakoze oya dad mwese ko nuko y'umuntu atsindiye miliyoni nishura kangaho tunze miliyoni mu buzima bwawe eh rugambo none gute ubutunga miliyoni bwa mbere ukabyakira gutyo tera haleluya ubundi dukomeze eh haleluya amena urakoze cyane reka twakire undi nawe watsindiye amafaranga mu gitego cyacu cy'uyu munsi hello hello ashano ko ataraboneka ku murongo wa telefone gusa ngo igaragara iminota yacu yo irimo iragenda ariko n'ubundi iracyahari ibintu cyo tubabwira cyo impamvu tubona abantu bane nuko abantu babakinye cyane uko mushobora gukina kenshi niko amahirwe abanyamahirwe banabo biyongera niyo mpamvu tuvuga ngo urakina uri umwe utangatange kugira ngo itike yawe imwe muri izo nk'izigira amahirwe ariko nanone mukine cyane gashoboka kugira ngo ku munsi mujye mwongera umubare w'abantu baza gutsinda abantu 15 batsinze ikiza gihari nuko amafaranga yinjiye mu nzozi roto ntabwo twe turya ntabwo ari ukurya twenyine uba ngo natwe turayasohora hello yego wiriwe wiriwe neza yego turaza kugusaba gabanye volume ya televiziyo ngira ngo ndimo ndumva umuntu uvuga inyuma yego ufite ubwoba ndikubumva wagabanyije televiziyo yawe witwa nde uherereye he ni Byiringiro James ndi Musanze Byiringiro James uri Musanze wakinnye imikino y'igitego loto yego amatike angahe faranga urayakwizahe amatike angahe nakinye amatike 10 amatike 10 amatike 10 niyo akugaruriye amafaranga y'u Rwanda miliyoni ni zero kuri tayari murakoze andi mafaranga bitewe n'iki yakinye nyine amatike 10 is not a joke ubwo bamenye n'ubwo umugabo uvuze impundu umuntu ubundi niza abagore umugabo wese uvuze impundu kubera miliyoni karande imusanze ndetse hari undi muntu ku murongo wa telefone turi buze kuko turi mu masegonda ya nyuma ariko turaza kubahamagara mu gikari iminota yo yagiye James yatsinze Boniface yatsinze n'abandi turaza kubavugisha batsinze babiri ariko kandi nawe ushobora gutsinda ushobora kuba miliyoneri rwo kanda akanyenyeri 240 urwego nakubwira iki rwose ukikoreramo niwe ukora amafaranga gutya uko ukina kenshi uri kubona amahirwe yo gutombora kuko aya mafaranga nta nyirayo afite nyirayo n'uwo wakinnye na uyu munsi ushobora gukina ejo ukongera ugakina ikindi kandi uyu munsi ugatsinda ejo ukongera ugatsinda we nibyo nagiye kukubwira umuntu atsinde miliyoni n'ejo wayitsinda ushobora kuvuga ngo kwera uri umunyamahirwe ushobora no guhera ku wa mbere ugasoza icyumweru cyose ariwo utsinda buri miliyoni nubwo ngo nta mpamvu yo guhagarika gukina rero kubera ko amahirwe abagifunguye amafaranga arahari amahirwe arahari mwakoze cyane kubana natwe neza atanga ndi uko mukina muri benshi niko dutanga menshi umva tujya tuza hano buri mugoroba tubaha amafaranga gusa mwakoze cyane mwibuke nawe watsinda igitego cy'umunsi wegukana akayabo kabarirwa mu mamiliyoni kuri tike yawe ku mafaranga 300 gusa ukanda akanyenyeri 240 urwego cyangwa usure wa eshatu akadomo inzozi loto akadomo rawa wanasura umu agent wa inzozi loto ukwegereye inzozi loto tsinda dutsinde